ugende stretch baba we mwene data uteza amatwi ndaje kukubwira ngo uyu munsi n'ubutumwa bwiza ejo n'urubanza Imana yakuremye ukayihindura ya nyuma. Imana yakuremye ukayipakurura ukayivana mu bantu ukayivana mu mugore ukayivana muri wowe ukayivana mu kazi kawe ukayivana. Nukuvuga ngo ububwire Imana ngo reka byose biri duke. Turi mu gihe cy'abantu gukanguka nta kubatereta. Turi mu gihe cy'abantu kumenya uwo Imana bakayihamamo. Turi mu gihe gikomeye buri muntu wese agomba kwirwariza agafata icyemezo cyo gukurikira inzira nyayo. Ahubwo ni ukwikorwa n'isoni ukikubita imbere y'Imana mana naravangiwe mana nakozwe n'isoni mana nagukorera isoni mana nta mpamvu n'imwe nari mfite kukureka ngo mfate ibidashinga kuko ni wowe ufatika wa mukobwa wenega amatwi nkubwire nsoza muri Kristo harimo abagabo beza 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 buzuye Imana Simvuga biriya ufite benzi wowe ufite yihe ufite itaje wowe ufite yihe mwabahunwe mujye mubambariza izo bafite Nigeze mbaza umukristo wacu umwe abana babo bari bakundanye bimara imyaka twumva biradubira tuzonze bisa kubaza umwe arambwiye ati mama yarabyanze yavuze ko nta mukene urongura undi mukene mama gara nyina ndamaze ibintu nibibiri niba mwumva nta bukwe muzakora bive mu nzira ejo batazaterana amadahano nako subundiye kambabaze murashaka imodoka mwebwe mufite izihe ukaburaho wifite abakobwa ukeneye amataje 5 mu bintu uvuga ngo nyeneye abantu buzi njewe njya gushakana n'umugabo wanje nako mbabwire ngo ariko bigenda oya oye nari mfite umusoro ukizi ari kudakize mu mwuka habahaje pasteli ukize mu mwuka ari kucenye mu byo gufatika kuburyo nani ubwo yarafite n'inebe mu nzu nshira ku munzani ngiye ku giti cyanjye turagushima uwera wa Isiraheli turagushima y'ukuri imana ibindi byose ari bigirwa mana turagushima abo turi bo niwe waturemye mana yanjye data izina ryawe rishyirwe hejuru turagushima ubwo amahirwe waduhaye yo kubona uyu munsi nitiwe ko hari abandi bayashakishe bakabatayabonye ndakwinyize rero kugira ngo mwuka wawe wera amanukira abane nanjye nshobore gutanga ijambo ryawe nko kubyifuza kandi abantu bose bakurikiranye ijambo ryawe ndabasengiye kugira ngo uvugane n'imitima yabo ukoresheje ubuzima bwanjye wowe ugende ukore kuri buri umwe wese biciye mu ijambo ryawe urakoze mwami nimwizina rikomeye rya Yesu sabye nizeye amen data mu izina rya Yesu reka wiheshe icyubahiro mu ijambo ryawe kadusome rero mu Bafilipi igice cya 3 turahera ku murongo wa 7 haragira hati guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo aho merekera hano nababwiye ku mumaro wo kumenya Imana ndavuga ni iyo wafashe icyemezo cyo kumenya Imana ni wowe bigirira inyungu nanyi ndiyo mvuga ku bantu benshi bagwa igitono n'ikigoroba nabwiye ni birashoboka ko umuntu yagwa ariko mvuga igituma abantu bava ku mana ko ari uko babatayimenye iyo wamenye imana ndongera mbisubiremo mutanyumva neza nabi nako iyo wamenye imana bya bindi bikuvana kuri yo Nagwe bikigushoboye kuko ibyo bindi byose naho bihuriye n'uburyohe n'imbaraga n'umugisha n'amahirwe bituruka ku Mana. Indi yombwira abakristo ni ijambo rigira agaciro rishingiye ku warivuze. Umuntu iyavuze ijambo barajyajinga n'indi urivuze. Ndabgani ibibiliya mubona yiba twari tuzi aho yaturutse yiba twari tuzi wavuze ngo habeho ibi yiba twari tuzi wavuze ngo muzaba imitwe ni muzaba imirizo yiba twari tuzi wavuze ngo ninge mana ibindi byose nibigirwa mana tukamenya ninde wabivuze nta muntu numwe wava ku mana ngo ajye mu batwezi
Na muntu numwe ava ku mana ngo ajye kwishingira. Na muntu numwe ava ku mana ngo ajye kwiba. Kuko ijambo ry'Imana ni ry'Imana ishoboye byose. Iyi Bibiliya yuzuye amasezerano kandi wadusezeranyije ni overall. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Iyo turushijeho kumenya Imana biradufasha ubwacu tubibimenyetso bigirwa himaka. Kuko iyo Mana twamenye nagishobora guhama yicaye itadukoze makazi. Nagishobora guhama itureba turira ngo turinde dusozanya marira nago bibaho ariko igire kabani kareba yiba koko bayikurikiye nyabyo rero abandi baje bataje kwiga badashaka gushora imizi mu by'Imana hari ibindi bararikiye mu gakiza ujya kumva ngo runaka uziko runaka ejo bundi yishingiye ari umukobwa wa pasteri umwana yahoza ambwira inkuru nambwira ni kuba ari umukobwa wa pasteri naho bihuriye ikingenzi nuko yarakijijwe abana ba pasteri bari abapagani bibereye aho ntabwo bavukana agakiza ashwida iyo bavukanye agakiza nyine barishingira banywa imoji ayimini iyo bavutse iyo bavukanye agakiza kakavukire baraterana mada bariba bakora ibizira ariko iyo bavutse bakamenya ngo niho bagomba gukizwa nibagendere kuri mama na papa bakamenya icyaha ko ari kibi bakamenya ko bagomba guhinduka nabo baba abana ba pasteri beza nibikabatangaza rero mubona ngo umwana wa pasteri yishingiye umwana wa pasteri yanywe urumogi umwana aba yaranze gukizwa nawe Nawe gakiza bakavukana mwene data agakiza ni personal choice ufata icyemezo ugahita mu gakizwa cyangwa ukabyanga Niki rero ushaka kuvuga Kumva amagambo nkayo ngo umukristo yabigenje atya umukristo yabigenze atya aba yarananiwe gushora imizi mu kumenya Imana Iyo washoye imizi mu kumenya Imana ntacya gutandukanya n'Imana Paulo yaravuga ngo uyu pore yarari yo addressing abantu ari yabwira abantu uwo yarari we nuwo ari uyu munsi nuwo ashaka kuzaba ejo hazaza muri Kristo Yesu atangira ababwira ko byarinda muyiwe guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo ndashaka mbamenera ibanga igitondo cy'uyu munsi umukristo wese utari wagira icyahomba cy'isi ntashobora gutunga Kristo kuko iby'isi byifuza ko tureka Yesu kugira ngo tubibone pore razana titre ivuga ngo guhomba iby'isi kubwo kunguka iby'ubwami bw'Imana igihe turimo abantu bare barahomba iby'ubwami bashaka kunguka iby'isi biri opposite Daniela najye musibaririmye ngo yarayiremeye sinyiru wanje ngo nigenge Ni gute ushaka kuva mu biganza by'umuntu wakwiremeye ukwitaho ukurinda ukugaburira warangiza ukamubwira ngo na mwanya ngo ufite reka nigire mu biganza byuri bugukure mwamenyo byuri bukunogore mwamaso byuri bukuraze mu kabari byuri butuma uterwa inda zitagira ishinge na rugero ukemera ukava mu presence y'Imana ukajya mu kubaho ku mwanzi bene data poro niwe wandikiye bigaratiye ngo mabagaratiye amwe ninde wabaroze abakorino ninde wabaroze mwene data uteze amatwi igitondo cy'umunsi ubona ari byo koko kurekura Yesu ukagajya mu by'isi ushize mu gaciro turi mu gihe kibabaje bene data turi mu gihe kizinimba n'agahinda umwuka wera araniha iminihita vuga
kubera abantu bitirwa izina ry'Imana barimo guhomba iby'ubwami bashaka kunguka iby'isi. Twebwe ababwiriza butumwa twirirwa twakira amatelefoni, twirirwa twumva abantu, twirirwa twumva amakuru ifatanye n'iby'umwuka, abantu barazinutswe Imana. Nyamara ushobora kuba urimo kurekura Imana wibaza ngo ibyo urimo biragukomereye, aho urimo kumanukira ariho hari amazi abira atogota. Paul rero amaze kumenya Imana yasanze hari ibyo bimusaba. Murongo wa 7 turi mu Filipi 3 umutwe ijambo ngo guhomba iby'isi kubwo gutunga Kristo. Kibazo nkirabaza, hari icyo urimo guhomba muri iyi minsi kugira ngo utunge Kristo? Hari icyo urimo guhomba kugira ngo usigarane kwera kw'Imana? Hari icyo urimo guhomba kugira ngo usigare ukiri umwigisha utari fotokopi? Hari icyo urimo guhomba kugira ngo usigare uri umuramisha ukora ku mutima w'Imana? Hari icyo urimo guhomba kugira ngo usigare uri umwinginzi koko uwingingira Imana mu winginga mu kuri no mu mwuka? Hari icyo urimo guhomba kugira ngo usigare uri umwungeri utaragirira ibihembo? Hari icyo urimo guhomba? Ntabwo ushobora kuzura isi ngo wuzure n'ijuru. Ntabwo bijya bibaho bene data. Hari ibyo tugomba kureka bikagenda. Ugeze he uhomba ibya Kristo kubera irari ry'iby'isi? Murongo wa 7 ateruye amagambo arababwiye ati nyamara ibyarindamu yanjye, ibyarindamu yanjye. Uyu ni Paul. Indamu ni ikinyarwanda cyumvikana. Ibyantungaga, ibyari ubuzima bwanjye, ibyari aho umutima wanjye wari ushoreye, ibyo numvaga ko ngezweho mbirimo, nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo. Ntabwo ari ikintu yafashe ngo akubitaho. Oya, yari icyashyira ku munzani Apostle Paul. Areba ibyarindamu ye nabihamana, atazigera amenya Kristo nk'uko abyifuza. Yari yarize, yari afite diguri muri law, yari yari umuyuda, arivuga akabaye ati mu Baheburayo ndi Umuheburayo, mu banyamategeko ndi uwa mbere, mu banyadini ndiyo, ndabizi kubahiriza amategeko 10 n'isabato sinyikandagira. Yagiraga ishyaka ry'umupanga agatema abavugira izina agafata akaboha kubw'amategeko n'amabwiriza ya banyamadini. Ariko amaze kumurikirwa n'umucyo, amaze kumenya ukuri, niba ari ikintu kibabaza ni ukuba uko wasaga uri mu kabari ariko ukomeza ugasubira mu rusengero. Niba ari ikintu kitera gahinda ni ukuba uko wasaga uri mu batweza uzunguza umutwe ukaba ari kusa uri no mu nzu y'Imana. Hagomba kugira change, hagomba kugira impinduka, hagomba kuba transformation. Abantu bakabako wow, uzi ko impinduka tuyibonye kuri Jenny, uzi ko impinduka tuyibonye kuri Yohana, uzi ko impinduka tuyibonye kuri Jean d'Arc. Koko biriya bintu bifite imbaraga. Uriya mukobwa yaretse inzoga, uriya mukobwa yaretse ubusambanyi, uriya muhungu yaretse uburayi, uriya muhungu yaretse ubuteka mutwe n'ubwesikoro. Yarakijijwe koko. Nagushaka kujya kwiyo revo utari wafata icyemezo cy'uburyo uri butunge Kristo neza. Ibyarindamu yanjye nabitekereje ko ari igihombo. Nago ari pasiteri wabimubwiye ngo nabihombe ngo amutekerereze. Oya, ni personal salvation, ni agakiza k'umuntu ku giti cye,
niwe wifatira icyemezo kubera ubumenyi yamenye bw'Imana, kubera uburyohe yumvise muri Kristo Yesu, kubera impinduka imbaraga yamukozeho yabonye, akavuga yes, nanjye ngiye kugira uruhare rwo kureka ibi bigende. Washari we genda, wamahane we genda, wamarozi we genda, waburayi we genda, wukifatira icyemezo cyo kubireka bikagenda. Buri kuhomba iby'isi mwene data uhinduka testimony. Buri kuhomba iby'isi ubikimenyetso kigirwa imaka. Buri kuhomba iby'isi Imana uburi umukandida Imana yishimira. Buri kureka iby'isi bikagukamukamo, iby'ubwami bikinjira muri wowe, uba mwiza imbere y'Imana n'imbere y'abantu, favor y'Imana. Ari umwana ukora mu rugo iwacu akora ubuntu bwose kugira ngo abe mwiza, akashaka utuna kisiga agafata utuntu akavangavanga mu gitondo rero nsaza ibintu gutya, najyaga muri dushe n'abandi bintu byajya n'ibyo kuzana ubwiza. Namwe niwe kamugira inama imwe, niba ushaka kuba mwiza fata icyemezo wihe Imana bye. Ati simani zanguraho ni naha, ati naha ya hakora, ati ni naha nitakora. Nubwo se ko wumva wahasiga korogato kahasiga gatibe haga akabakayobe namwana mavuta namavuta namavuta ni nuru mu Kristo ati ishakira Imana, Imana iraguha ubwiza yewanu ubikimenyetso kigirwa himaka. Iyo irari ryisiga dusohotsemo tubabeza, kandi mu mutima iyo hakeye inyuma haraca, mu mutima iyo hasa neza ibyo ukora biba byiza. Ariko hari umuntu ubyicarana akabyuzuza mu mutima ishari, umuntu yarongora gutara akagera yapfe, undi yakwigurira imodoka atira akamugongera mu nzira muri wowe, kandi uri mu rusengero. Nigeze nkora igiterane i Bugande, ndiyo sengera abantu ngera ku mwana w'umusore, ndamusengera ndamusengera umwuka wera, ariko njye najya gusengera abandi ngongera ngasubira kuri umwuka. Arambwira ati ararwaye ararwaye. Ndamubaza n'urwaye iki? Atoya ati ndi muzima. Ijwi rirambwira ngo ni mwisi y'umwuka, ari n'umwicanyi ukomeye mwisi y'umwuka. Numva umwicanyi ubwo buranyicira, mvaho ndagenda manika amaboko musenge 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 musenge, aviriya yirukanka araza anyikubita ku birenge. Arambwira ati ndi umwinginzi w'itorero, atari kongira ishyari ku buryo iyo ku cyumweru umuntu ahimbaje ubwiza bw'Imana bukamanuka, ndarakara nkababara. Niba pasiteri yigishije nkabona abantu barabohotse nkarakara nkababara, mbega njye mba nifuza yuko ibintu bitari bugende neza, uhagarara bimunanire ego. Kandi ni umwinginzi w'itorero, I was challenged, ubwo waburanyica ndavuga ngo nguki? Arambwira aravuga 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 aratakararira. Ariko turashima Imana iyo dayimoni musohokamo. Urumva kuba uri umwinginzi w'itorero kandi ugashaka ko ibintu bigenda nabi, ubwo se uri umwinji cyangwa uri umushezi? Umushezi, umushezi yarya bamwita gute? Umucuraguzi. Uri umucuraguzi ukamara umwaka umwe ibiri tatu uri umucuraguzi kandi uvuga kuri umwinginzi? Ntabwo ushobora kuva ku rwego ngo ujye ku rundi mwene data. Ndava kuguhomba iby'isi. Iyo wamaze kumenya Imana hari ibyo ureka bikagenda, ukabura umugore wowe wabaye nk'umunyamakuru. Ibyabaye kwa Jenny, ibyabaye kwa Yohana, ibyabaye mu biro yo kwa perezida, ibyabaye muri kwa shefu w'umudugudu, uravuga kuva mu gitondo ukageza mu kindi ukanarota uvuga. Nyamara iby'ubwami bw'Imana iba ari ugusenga nushobora no kumara n'iminota itanu, niba ari no gusoma Bibiliya nushobora kuyimaramo iminota ibiri. Ariko umwanzi yarakwitije afata umwanya wawe wose ukaba impfabusa, imyaka y'ubukuri ikagenda ipfa nta kintu uyikozemo. Kubera iki? Kubera kudafata umwanzuro wo kugira ibyo wanga. Guhomba ni uguhomba nyine, guhomba ni loss. Ikintu wabonyemo igihombo, you don't like it, ntabwo ugikunda.
niba ukatangiye business igahombura izinukwa iyo twatangiye guhomba iby'isi turabizinukwa complete. Uyu yari umugabo wize, yari umugabo usobanutse, yari umugabo uhagarara akagira ikibonezo mvugo ariko afite ubujiji mu buryo bw'umwuka. Umunsi yahuye na Yesu amukoraho ku mind yiwe, Bibiliya tubwira ngo afata icyemezo cyo kureka ibintu bikagenda, asarira mu mana, agira kaminuza mu bwami bw'Imana, arasobanuka, acharenginga abana, acharenginga abatware, ahinyuza ibikomangoma, ahindukira na bene wabo barumirwa. Kubera iki? Yashatse kumenya uyu mugabo wamumurikiye mirabye karabye ngwa zigakubita akabimumyi basingarukira hafi ndaje muhengere itorero impamvu rigwa ritembanwa n'imiyaga, imiyaga izika gukubita hasi, imizi yawe ntishinze mu mana. Impamvu mwavuye mu makorari wowe tuvugira hari mwuzuye mu bubari, wowe tuvugira ha amenyo yaranduye ibivuzo inzoga zarabazonze, nuba ko mwibeshe COVID na akantu kangana gatya kamara bishingiye kuba tubanjirije kakagukenyuruza ukaba umupagani rwimbi waruzuraga umwuka wera. Koko wowe nushobora kwicara ngo wigaye wifatira icyemezo, naraguye ariko navuye mu bwiza bw'Imana. Mwebwe murakinisha kugwa, kugwa ni kugwa. Hari umuntu arigisha umungu wacu gitari baramuturangiye, amaze arefi kuzuza ukwezi amwigishiriza mu rugo, shobone tugiye kumva twumva umwana araterindwa ati nimutabara ati niki ati muze mwirukanka, dusanga ari yarahwera arakubita imigera arakubita amaboko arakubita imigera arakubita amaho ye urufunzi rwaje ibiki, turasenga twirukana daimoni ibiki n'ibiki, tumusuka amazi abiyo aje kuvayo turamwicaza tumubaza iyi ndwara yagufashwe ryari, ati nimundeke tukureke iki se tubwire tugufashe wari wivuza se, ati iyi ndwara ati njye nari umukozi w'Imana amaze imyaka 32 n'umugabo mukuru afite nka 35 mfite imyaka 32 mu gakiza, nigishije abantu batandukanye nsengera hanaha sindi buhavuge, noneho ubu naraguye iyi ndwara yamfashe aho gitari nayisezereye nayimanitse, naretse Imana njya mu kabari ubu sinsenga nubwo ndimo kwigisha ibintu by'Imana hano, maze imyaka 3 ndi umupagani nashobora no kwinjira mu rusengero ariko imyaka 32 iruzuye ndi umucuranzi. Urumva ibintu mukinisha, urumva uko urushaho kurekura iby'Imana ujya mu by'isi uhomba ibya Yesu ujya mu by'isi kwisi nakeza kwifuriza, Satani nakeza kwifuriza. Abasore bariyo baragwa bakamanika inanga bakishingira, inkumi ziriyo ziraterwa mada kubera kutatekereza. Paul yavuze ngo natekereje neza ko ari igihombo kubwo gutunga Kristo. Mu yandi magambo, namenye ko nashobora gufata isi ngo nyuzuze muri njye, mfate na Kristo mwuzuze muri njye, byombi bikorere muri njyewe. Nshize ku munzani nsanga n'iki kiruta ikindi gutunga Kristo, ibyubahiro nkabivamo. Ndabona ari byo by'ingenzi. Musaza turamusengera turamubwira rero amahirwe ari mu gusubira ku Mana, yibindwa ari gufasha urekeye Imana ninko ni Imana. Wowe rero biraguhondagura ukibaza ngo nibisanzwe no kubimenya nabyo muri imbere yavuze ngo nibwo buzima, hari nabahura n'ingaruka ugakubitwa business ikaba zero, nuwisuzume ngo urebe niki kibitera. Abisiraheli barakubitwaga batsindwa bakicara bakaba bati twaracumuye twateye Imana umugongo, niyo mpamvu Midiani baturusha imbaraga, niyo mpamvu Filisitiya baturusha imbaraga, niyo mpamvu Babuloni badutwaye, bakiyunga n'Imana ibyabamaraga bikongera bigatsindwa.
ariko itorero ry'iki gihe aragwa akavuga ati ndi muzima niko mbabwiye nindi bababwiye ko naguye ariko kubuhakana kutaguye ibikukubitagura ntago bizabura hangayika umutima wibaze kupfa mu gitondo kuko uruzitiro rw'amahoro y'Imana uburinzi bw'Imana ni wowe bwawe wabwirukanye ku bw'isi iyi si mwabishaka mutabishaka there is an end of this world hari herezo ry'isi bene data waba uri mu majoro waba uri mu perezida waba uri bishop uri we wese there is an end umenye ko hari igihe cy'uyu mwuka kugushiramo ujye wibaza nyuma y'iyi si ndimo kurya nzasoreza hehe waba ukomeye urinzwe n'ingabo z'isi yose musi umwuka uzagushiramo wageze imyaka 150 umunsi umwe uzajya mu gituro bagushyire hasi none wibaze nzahurirayo nandi nyuma y'ubu buzima nzakirwa nandi nuzamera nka mutunzi nyota yakaranze isi yarayiriye imyambaro yose igezweho yarambaye simba buza kwambara sine babuza no kubaho njewe nanga n'abantu babakene badashagwa guhaguruka ngo bakore sinanga abakene nanga abantu bicira bavanga imana izabikora prosperity ndayigisha ariko ndavuga kwirinda gutwarwa n'iby'iki gihe bikabavana ku rufatiro niba mukora ni mukore kandi musenge munazane nibyo bya 10 biteza imbere ubwami bw'Imana futi nakoze nabonye 100% by'inyungu y'icyumba 10 ni cya 10 cy'Imana giteza imbere umurimo w'Imana umurimo w'Imana ukeneye support kandi ku cyumweru zajya mparika imodoka manika amaboko ndamye Imana urakora kuva ku wa mbere ku cyumweru ukajya kugorora ingingo ukirukanga ngo igihe gifunguke warangiza ukarenzaho byeri hey uzu waguhaye ayo maguru yo kugoro kubasha kuyagorora n'umwuka n'imbaraga ngubwo wateye imbere wageze ku yindi level yaba pasteur ninjiji ngo bazi kumuntu agomba gustretchinga stretch eh baba we mwene datuteza amatwi ndaje kukubwira ngo uyu munsi n'ubutumwa bwiza ejo n'urubanza Imana yakuremye ukayihindura ya nyuma. Imana yakuremye ukayipakurura ukayivana mu bantu ukayivana mu mugoro ukayivana muri wo ukayivana mu kazi kawe ukayivana. Nukuvuga ngo ubwire Imana ngo reka byose biriduke. Turi mu gihe cy'abantu gukanguka nta kubatereta. Turi mu gihe cy'abantu kumenya uwo Imana bakayihamamo. Turi mu gihe gikomeye buri muntu wese agomba kwirwariza agafata icyemezo cyo gukurikira inzira nyayo. Masporo koko ugasimbuza iteraniro siporo. Wayikoze suka nasenga. Kutayikora ku wa mbere se kuba ushaka amafaranga. Kutayikora se no ku wa kane mpaka ku cyumweru abakiriya niba bari mu mujyi. Niwo munsi wo kwirukanka nkazamuka imisozi nkarambura imitsi. Eh nka stretchinga hanyuma mushimwe ku da stretchinga niko mwene data kubera iki mushobora gutuma Imana ibabara kandi ariyo yaturemye mumbabarire ngiye muri iminsi mfite agahinda ndababazwa n'abantu barimo kwimura Imana mu bintu bidashinga ndabazwa n'abantu barimo gufata agakiza bakavuga ko bibeshye ntago wibeshye pora ravuze ngo ngene yafashe umwanya wo kubitekerezaho agakiza udatekerezaho agakiza utabagarira agakiza utavomerera ntago gashobora kukuryohera yubuka bakavanga vanze murongo wa 8 ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo kubwo ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu kubwo uwo naho mbyibyanje byose
njari gihe nsoma amagambo yo muri Bibiliya nkavuga mana wadusutse ubuntu kubwuwo ariko twe kubwanje nge imyaka maze mu gakiza ndabona na rugendo ndabireka ndamuretse kuko bwa abana banje ndabona imibereho yabo idasobanutse ndabiretse ariko purora ngo kubwuwo ndahomba kubera kubwuwo kubwande kubwa Yesu wadupfiriye kubwande Paul yaravuze nanone ngo ubwatimanye umwana wawe imwe w'ikinege azaburate kumuduhana nibindi abwira abiroma ibindi ko bimaze abantu mu rusengero ibindi ko bimize intwari ibindi ko bikubise hasi torero ry'Imana abantu bazi imana yawe nago batwarwa nibindi kubwuwo kubwa Kristo ibyanjye byose nabihinduye igihombo ibyanjye numujinya wanje ishari ryanje mahana yanje ubujura bwanje uburayi bwanje ibyawe ni bya kamera yavugaga ibyari bigize Paul wa mbere ya byose byose yarabiretse biragenda uri muri procedure yo kubereka bikagenda cyangwa uri muri procedure yo kureka Yesu akagenda Niba ari umuntu wabwirije ubutumwa bwiza gasiga impact kuri isi ni Paul. Na muntu ugihomba iby'isi ngo abure kudatanga umusaruro kandi nawe ngo abure kutagira icyo ageraho. Ugeze hehe uva kuri Kristo kubera kuby'isi. Mana yakumye igitondo cy'umunsi. Ni mana yandi mahirwe. Irashaka gufungura amaso ongera ubone. Nigeze mbabwira kuri Gehazi. Elisa yakurikiye Eliya amushakaho Imana. Amushakaho double anointing. Imigabane ibiri y'amavuta. Bibiliya tubwira ngo yaciye mu bikomeye. Ayo kubera ibyo yashakaga byari iby'ubwami nago yigeze ananirwa kugeza igihe asigaranye imigabane ibiri ya Eliya nguyu Gehazi akurikira Elisa ariko yarakoze imibare nimbana na Elisa azajya hanura ibintu byuzure tujye twuzuze igifu nimbana na Elisa bazajya baza bikoreye dore risa yibera mu masengesho igifu nyagure aba mu mwanya ukwiriye afite motive idakwiriye birababaje kuba mu mwanya ukwiriye ukagira intego zidakwiriye kubera yananiwe guhomba ega nta kintu uzabona utari wahomba simba benshi sha mujye mu rusengero mube mwihishemo ushobora kwisha pasteli ushobora kwisha worship mukorana ariko Imana itanga umugisha na wihisha ndakugira inama nanjye nigira kumanywana nijoro ba umunyakuri bwira Imana ngo ndarwaye ndi mu rusengero ariko ndarwaye mfite uburwayi bwo mwisi y'umwuka njya bwira Imana ngo mana nkize indwara zo mu mwuka manuka muri nje nkatura izindwara zizatuma ndunduka ibari ishari mana iri ishari rinyunyuzemo muririmbye aririmbye ngo undondore umenye undondore umutima ibiwishemo inkamba zose uncure uncure ariko kurenzaho ni bomi zaguturikana Barizo kwa yu turacyakizwa. Uracyari umukristo. Uracyasenga mukuri no mu mwuka. Uracyabonera Imana umwanya. Uracyabasha kwiyiriza. Uracyabasha kwirinda. Cyangwa byara COVID. COVID niyo ndirimbo. Ariko se ma pasteur uribaza ngo hari abantu bakira uribaza ko ari itorero ugifite. Nama itorero ni rya Yesu si ryacu. Itorero urashaka kuvuga iki?
muna akagwa akumva ko nabandi bose nta muzima ugihari twese ariko tumeze nako ariko bimeze examine yourself wo wirondore wicire muganga unanirwa kugifiriti ugatera induru ukiguriza amafaranga ukajya kwa muganga kareba icyabiteye ukabona unanirwa kuza mu rusengero ukiyongeza ukanirwa gusenga ukiyongeza ukanirwa nibigira icyo bigutwara mwene data imana yakubwiye ngo garuka haracyari amahirwe iracyicaye ku ntebe y'imbabazi kubwo nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo we yari fatafata ibitekerezo bya byuzuza Yesu afata umutima wa buzuza Yesu wa muri byabyo ndamwumva mu mugongo ndamwumva mu nda ndamwumva wese wese avuga ati mwebwe bya kamere mbahindu ya mase amase zero ndashaka asabe muri nje Yesu nimyabyo nduwewe nawe nuwanje urumva nduwewe nawe nuwanje kubimenya nibwo buzima ariko uzi kubivuga ku munwa gusa utajya umwiha na watajya kwiha iyo wabaye uwiwe na wakabu wawe niyo waca mu mazi abira base duraka nemishake na bedenego meruka kwigishaho hano na kintu na kimwe cyabananije ibabuloni bamanukanye imana y'abaheburayo imana y'abaheburayo ifata ibabuloni igaragarira mu muriro igaragarira ibwami igaragarira mu menyo y'intare imana yaba bana babasore hako urawo mbaste nukuri njewe nane mfite impamvu zo kugwa oya murimbye arimbye ngo nasoni mfite uretse izibyaha byanjye ihane nyakwihana wijya kudefanda cyatumye ugwa nacyo na mpamvu dufite nimwe yo twakwishinyikirizaho ahubwo nukwikorwa n'ishoni ukikubita imbere y'Imana mana naravangiwe mana nakozwe n'isoni mana nagukoresha isoni mana nta mpamvu nimwe nari mfite kukureka ngo mfate ibidashinga kuko ni wowe ufatika wa mukobwa wenega amatwi nkubwire nsoza muri Kristo harimo abagabo beza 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 buzuye Imana simvuga biriya ufite benzi wowe ufite iyihe ufite itaje wowe ufite iyihe mwabahungu mujye mubambariza izo bafite nigeze mbaza umukristo wacu umwe abana babo bari bakundanye bimara imyaka twumva biradubira tuzonze muza kubaza umwe arambwira ati mama yarabyanze yavuze ko nta mukene urongo undi mukene mama gara nyina ndamaze ibintu nibibiri niba mwumva nta bukwe muzakora bive mu nzira ejo batazaterana madahano nako subundi yakambabaze murashaka imodoka mwebwe mufite izihe ukaburaho wifite abakobwa ukeneye amataje 5 mu bintu uvuga ngo nyeneye abantu buzi njewe njya gushaka n'umugabo wanje nako mbabwire ngo ariko bigenda oya hoye nari mfite umusore ukizi ariko udakize mu mwuka haba haje pasteri ukize mu mwuka ariko ukenye mu buryo bufatika ku buryo nta nubwo yari afite n'intebe mu nzu nshyira ku munzani njyewe ku giti cyanjye ndavuga ndagendana n'uyu Mosesi ejo azave mu gakiza ajye mu kabara menagura amenya ave mu kanwa wakwigendanira n'uyu musore wuzuye umwuka wera fata icyemezo imiryango iti warozwe uriya mugabo araparika uriya mugabo afite mazumumurwa yere ndababwira njyewe urugo n'urwanjye misemo Isaac cyokora mama wanjye ejo naramushimiye mfite 18 namukoreye ikirori cyo kumushimira ni umubyeyi watureze ari umupfakazi ari kukize mu buryo bwo mu mutima aricara hoza abantu bose abwiye ati je niba hisemo umukozi w'Imana ni mu mwihorere urugo nurwe
n'inkwano yazibonye yankoye ngebyiri kandi twebwe pfiriya ni hagati y'inkeshanu nenye nazo azibona twavuye mu murenge bagomba agomba gukwa akabona kujya mu murenge bagasinya nabwiye ni inkwano zizaza umunsi runaka ariko icyo cyo kubabwira niki abakobwa twari kumwe muri cyo kinyejana barashaje amaso yaje ingo ingo izabaye bazita zabaye imvi kubera guhitamo nabi bo bayirukanye ibintu ariko njyewe misemo simbabwiye ngo muhitemo abakene ngo ni oya ndavuga guhitamo umukristo umukristo niwe ndimo kuvuga afite imana nago ugomba kumwanga kubera adafite imodoka afite imana nicyo ndimo kuvuga agakiza nago twebwe dushaka nkuko abandi abisi bashaka ufite itaje ufite frigo ufite ariko twebwe ufite Yesu aho Yesu ari ibintu birahaba aho Yesu ari ibyo byose Imana yarabiduhaye noneho tugira urushako nago ari ukwiyemera urushako rwiza umugabo adashobora kuntuka umugabo adashobora kundaza inkeke tubyumva kimwe ibije bitunaniye tugafatana mu maboko tukabisengera tukabona bivuyeho ibihagurutse byishize hejuru tukamenya icyo gukora tugapfuka amatwembi akamfata mu biganza akamfata mu biganza tukabwira Imana ngo si urugo nk'urwo warunganyisha iki ariko abandi ngo nitaje bava hejuru umwe arara hasi undi arara hejuru hagati harimo bariyeri abo nibo bakobwa dufite muri iki kinyejana abo nibo basore dufite muri iki kinyejana oya yigiye kaminuza yigiye yigiye ni university yo kwa hehe baba we akaza ukwezi kumwe simbabwira simbabuza gushaka bize kuko natwe dufite bize kandi buzi umwuka wera ndashaka umugore uzajya uvuga icyongereza kigaca mu mazuru yagahinura mu gifaransa n'igicinwa n'iki okay ukwezi uko bakaza kwa pasteli mu byukuri twaribeshye arabo meritse kubwirana ni mwebwe mwatubwiye ko Imana yavuganye namwe ni mwebwe twarabicaje umwe kugitike ko tubona urugo rwanyu rutaza mwabantu mwibi nibiki oya Imana yavuganye nange neza batana nge narababajije sinjyamenya gukisha hejuru si wowe wanyibwiriye mu ofisi ko Imana ari yakubwiye ko yari umugore wawe kwibesha kubaho ukibaza man ibi nibiki iri ni itorero bwoko ki bene data dusubire kurufatiro tuve mu bintu byo kwishushanya mu nzu y'Imana dukizwe duhinduke umenye umenye icyo ushaka Paul yamenye icyo ashaka yashatse Trinity ubutatu bw'Imana kugwira muri we atangira neza soza neza kadusenge subiramo aya magambo ndaba telefone igenewe uko amasaha yagiye sinabamenye nuko yageze iyi ni muguro twabahaga mu ijambo ry'Imana iyi ni muguro mwene data hitamo ikintu kitazakwe utehitiramo igisasu kiri buguturikane hitamo neza gusabana n'Imana tubiramo amagambo uti mwami Yesu numvishe ijambo ryawe nyene imbaraga zimbashije guhomba isi nyene ubuntu bwawe buntabare ishobore guhomba iby'isi ku bwawe Kristo nyene kukumenya nkamenya n'imbaraga zakuvanye mu gituro nkeneye kukumenya nkamenya n'uburiwe n'ubushobozi bwawe nkeneye kuba intwari mu bwami bwawe ndihana ibyaha byanjye byose wandukura amazina yanjye mu gitabo cyo kurimbuka uyandike mu gitabo cy'ubugingo mfashe icyemezo cyo gusubira ku rufatiro mfashe icyemezo cyo guhinduka nkeneye guhinduka kugira ngo mpindure abandi nkeneye guhinduka kugira ngo nzane impinduka mu izina rya Yesu Kristo data mu izina rya Yesu ijambo wa mind ritanze igisha abantu bawe mwuka wera komeza genda ushinje abantu bavane mu byaha bavane mu bukonje bavane mu kwishushanya bavanye mu kuza mu nzu y'abafite ibindi bararikiye aho kuza bafite inzara n'inyota by'ubwami bwawe bafite target zindi bahindure beguhomba beguhutakaza umwanya wabo urakoze mwami ni mu izina rikomeye rya Yesu sabye nizeye.